Ndabasubije mwese nizere ko mumeze neza mbaye ikaze ku makuru agezweho gira wafugwa mu binyamakuru bitandukanye. Nyampinga w'u Rwanda 2016 Mutesi Jolly yavuze ko yifuza kubyara umwana w'umukobwa, aha bivuza nyuma yo kunyurwa n'imibyinire y'umukobwa wa Jay-Z na Beyonce. Ubwo Beyonce yari mu bitaramo byo kumenyekanisha album ye nshya aheruka gusohora yise Renaissance, yagiye agaragara ari kumwe n'imfura y'umukobwa Blue Ivy ufite imyaka 11. Ni ibitaramo byazengurutse ibihugu bitandukanye by'Uburayi nk'Ubwongereza, Ubufaransa, Sweden n'Ububiligi. Muri ibi bitaramo kandi akaba yaragiye yifashisha cyane uyu mukobwa we w'umuraperi Jay-Z, akaba ari umwe mu babyinnyi bamufasha ku rubyiniro. Binyuze mu mashusho yagiye hanze akwirakwira ku mbuga nkoranyambaga, uyu mwana yatangariwe na benshi ndetse bitewe n'ubuhanga afite mu kubyina. Beyonce mu mashusho aheruka gushyira kuri Instagram yavuze ko ateye ishema n'umwana we. Yagize ati umwana wanjye w'imfura ntewe ishema nawe kandi nshimira cyane kuba ndi mama we, aduha ibyishimo bisendereye mu marayika wanjye. Aya mashusho yageze no mu Rwanda maze Nyampinga w'u Rwanda wa 2016 witwa Mutesi Jolly avuga ko uyu mukobwa atumye yumva yabyana nawe umwana w'umukobwa. Yanditse kuri Twitter agira ati ndashaka umwana w'umukobwa ubu, ibi biteye ubwuzu kubireba. Muri 2008 nibwo Beyonce Giselle Knowles Carter wamamaye nka Beyonce mu muziki yashakanye n'umuraperi witwa Jay-Z, ubu bafitanye abana batatu. Gusa Miss Mutesi Jolly ufite ikamba rya Miss w'u Rwanda 2016 yagiye anyomoza n'amakuru amaze iminsi yakwirakwira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, amakuru yavuga ko yaba atwite. Ni amakuru yanatangiye kuvugwa cyane mu ntangiriro z'icyumweru ku mbuga nkoranyambaga, aho nko kuri tariki 7 Werurwe 2023 Jolly yatangaje ko ibi ari ibihuha by'abashaka kwitwaza izina rye mu gushaka ubwamamare. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, Jolly yavuze ko nawe yatunguwe n'aya makuru abanza kuyakerensa agiyeka ko ari bya bindi byo ku mbuga nkoranyambaga. Ati nta makuru natangiye mbona rimwe byo ku mbuga nkoranyambaga, ariko maze kwakira ubutumwa bw'abantu banyifuriza kubyara neza nibwo nabonye ko byabaye byinshi mfata icyemezo cyo kubinyomoza, kuko sinzi ko ababivuga babikuriye cyangwa se ahantu baba barabikuye. Mutesi Jolly ariko yashimiye abamwohereza ubwo butumwa mwifuriza ibyiza nubwo abona ngo igihe cyo kubyara kuri we kitaragera. Kugeza ubu nta musore uzwi waba akundana na Mutesi Jolly, dore ko yanavuze kandi abwira benshi mu minsi yashize avuga ko atazashaka umugabo. Mu yandi makuru, abatuye mu mujyi wa Kigali mu bice bimwe bitandukanye no mu karere ka Kamonyi bagiye kubura amazi. Ni inkuru yabaye Kimomo, ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe amazi, isuku n'isukura WASAC cyamenyesheje abatuye mu mirenge imwe n'imwe mu mujyi wa Kigali ndetse no mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ko kuva tariki 8 kugera kuri 22 Kamena uyu mwaka bagiye kubura amazi. Ni itangazo iki kigo cyasohoye kivuga ko kubera imirimo yo kwagura umuyoboro wa Nzove Ntora, abatuye mu mirenge ya Nyarugunga na Kanombe yo mu karere ka Kicukiro, abatuye muri Kacyiru, Kimihurura na Gisozi, Remera, Kimironko, Jabana, Jari, Kinyinya, Nduba, Bumbogo, Ndera na Gatsata. Mu itangazo iki kigo cyasohoye kivuga ko kubera imirimo yo kwagura umuyoboro wa Nzove Ntora, abatuye mu mirenge ya Nyarugunga na Kanombe yo mu karere ka Kicukiro, abatuye muri Kacyiru, Kimihurura na Gisozi, Remera, Kimironko, Jabana, Jari, Kinyinya, Nduba, Bumbogo, Ndera, Gatsata yo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali igiye kubura amazi mu gihe cy'icyumweru kirenga. Ni mu gihe ariko imirenge yo mu karere ka Kamonyi harimo Gacurabwenge, Runda na Rugarika nayo abatuye ngo nta mazi bazabona. Ubuyobozi bwa WASAC bwaboneyeho gutangaza ko mu gihe imirimo yo kwagura uwo muyoboro itararangira hazabaho gusaranganya amazi, uretse umurenge wa Rugarika bitazakunda. Mu yandi makuru yavuzwe cyane mu binyamakuru nuko Pasteur Antoine Rutayisire yagize ati nubwo ngiye mu kiruhuko ariko nzakomeza kubwiriza. Pasteur Antoine Rutayisire ubwo yasezerwagaho kuba umushumba w'itorero rya Anglikani muri paruwasi ya Remera tariki ya 4 Kamena 2023 yavuze ko agiye mu kiruhuko cy'izabukuru ariko azakomeza kubwiriza ijambo ry'Imana kuko ari umuhamagaro we. Uwitwa Pasteur Emmanuel Karegesa niwe wasimbuye Pasteur Antoine Rutayisire ku nkoni y'ubushumba muri paruwasi ya Remera mu mujyi wa Kigali.
Rutayisire avuga ko ubu aribwo agiye gukorera Imana abwirira ijambo ryayo ko abifitiye umwanya uhagije. Yagize ati ntabwo umuntu ajya mu kiruhuko cy'izabukuru kubera ko ananiwe cyangwa se ikigomba guhinduka nuko ntazaba nyobora paruwasi, ariko imirimo yose ya pasiteri nzakomeza kuyikora. Nubwo nsezeye muri paruwasi nkajya mu muryango wanjye bivuze ko nsezeye, ntabwo bivuze ko nsezeye ku ntebe yo kubwiriza Imana, ahubwo nsezeye ku ntebe z'ubuyobozi. Ubu ngiye kuba umukristu ariko nzakomeza imirimo mu itorero nasezeye ariko ntaho ngiye. Umwepiskopi mukuru w'itorero Anglikani mu Rwanda Dr. Laurent Mbanda yashimiye cyane Antoine Rutayisire umusanzu we wo kuvugurura inyubako y'izi torero i Remera mu Gisoporoso birimo amashuri n'urusengero rushya byatwaye agera kuri miliyoni 291 z'amafaranga y'u Rwanda. Arikiepiskopi Dr. Mbanda yasabye abakristo b'iri torero kwigira ndetse no kutarambiriza ku nkunga z'amahanga bagakora imirimo iteza imbere urusengero rwabo. Umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere mu Rwanda RGB Dr. Usta Kayitesi nawe wari witabiriye uyu muhango yavuze ko Pastor Antoine Rutayisire ari umuyobozi ukunda igihugu. Mu magambo yagize ati ahubwo kwiha Imana nyako ni ugusubiza ibibazo igihugu gifite, ntabwo waba arihaye Imana ngo ugire igihugu nk'u Rwanda gifite abantu ndetse gifite n'amateka akomeretse kuri bamwe ngo uvuge Imana utabwirije abantu, uvuga Imana udahangayikishijwe no gukura abantu mu bukene ngo bashyire mu buzima bwiza no kubakura mu myiryane ngo bahe icyizere no guha abantu imbaraga zo kwiyubaka no kubaka abandi. Gukora umurimo w'Imana mu by'ukuri no gukorera Abanyarwanda. Naho Yvonne Makoro usanzwe uyobora ikigo cy'u Rwanda cy'ubwikorezi mu bw'ikirere Rwandair yagizwe umuyobozi w'inama y'ubutegetsi y'ishyirahamwe mpuzamahanga ryo gutwara abantu n'ibintu mu kirere IATA. IATA yatangaje ko guhera kuri uyu wa mbere tariki ya 5 Kamena 2023 Yvonne Makoro yatangiye imirimo ye nk'umuyobozi w'inama y'ubutegetsi yayo mu gihe cy'umwaka umwe. Amakuru anyujijwe ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter ya Rwandair avuga ko Yvonne Makoro yahawe izi nshingano akaba ariwe mugore wa mbere uzihawe. Abaye umuyobozi w'iri huriro wa 81 akaba ariwe mugore wenyine utorewe uyu mwanya kuva iri huriro ryashingwa. IATA yatangaje ko guha inshingano Makoro ari ukubahiriza ihame ry'uburinganire muri iki kigo. Yvonne Manzi Makoro ni inzobere mu bijyanye n'ikoranabuhanga mu Rwanda, akaba azi n'ibigendanye n'ubucuruzi cyane, akaba n'umuyobozi mukuru wa Rwandair yahawe inshingano muri 2018 ku itariki 6 Mata. Mbere y'ibyo yahawe ubuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibibazo by'amasosiyete muri iki kigo kuva muri 2017 kugeza muri 2018. Afite kandi amahugurwa yihariye mu ikoranabuhanga kandi yakoze n'umushinga wa software haba muri Canada no mu Rwanda. Muri 2006 Yvonne Makoro yinjiye muri MTN Rwanda, isosiyete ikora ibijyanye n'itumanaho mu gihugu. Nyuma y'igihe yazamutse mu ntera agera ku mwanya w'umuyobozi mukuru ushinzwe kwamamaza ndetse aha n'umuyobozi mukuru wa MTN. Muri Mata 2017 ubwo inama y'abaminisitiri yahinduraga imiyoborere muri Rwandair, Yvonne Makoro yagizwe umuyobozi wungirije ushinzwe ibibazo by'amasosiyete. Umwaka umwe mu yindi mpinduka y'ubuyobozi muri Rwandair nibwo yahawe umwanya w'umuyobozi mukuru w'icyo kigo. Reka twerekeze mu karere ka Kamonyi, hari waguye gitumo agiye kugurisha ibyo akekaho kwiba. Polisi y'u Rwanda ku bufatanye n'inzego zibanze mu karere ka Kamonyi yafashe umusore w'imyaka 26 y'amavuko yaragiye kugurisha televiziyo n'ibindi bikoresho akekaho kwiba mu nzu y'umuturage. Uyu musore yafatiwe ku isoko rya Mugina riherereye mu kagari ka Mbati mu murenge wa Mugina ku wa 4 tariki ya 1 Kamena ahagana saa 9 z'igicamunsi cyo ku wa 4 tariki ya 1 Kamena. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Emmanuel Habiyaremye yavuze ko kugira ngo afatwe byaturutse ku makuru yatanzwe n'uwari wibwe. Yagize ati twahawe amakuru n'umuturage agana saa 6 z'amanywa avuga ko ageze mu rugo akabura ibikoresho bye birimo televiziyo, radio, bafure ebyiri n'igikapu cyari kirimo 50,000. Hahise hatangira ibikorwa byo gushakisha bihishe inyuma y'ubwo bujura. Akomeza avuga ko ku isaha ya saa 9 y'igicamunsi kuri uwo munsi polisi yaje kubona amakuru ko ku isoko rya Mugina hari umusore wari ugiye kugurisha televiziyo, radio ndetse na bafure zayo ebyiri. Abapolisi bihutiye kuhagera bahita bamufatana ibyo bikoresho.
Amaze gufatwa yahise yemera ko ibyo bikoresho ko yabyibye ku muturage utuye hafi aho ngaho mu kagari Kambati, nyuma yo gufungura urugi rw'inzu ye akoresheje urufunguzo yari yaracurishije, ariko ko mu mafaranga yahakuye yari asigaranye ibihumbi 5 gusa. CIP yashimiye wari wibye wahise wihutira gutanga amakuru yatumye ukekwa ahita afatwa ibyibye bitaraburirwa irengero. Yaburiye kandi abakomeje kwishora mu bujura ko bakura amaboko mu mifuka bagakora bakiteza imbere bakareka kwiba kuko bitazabahira, amaherezo bazafatwa bagashyikirizwa ubutabera. Munyemerera ya makuru tuyasohereze ku nkuru ivuga ko CIA yayishuye umugambi wa RDC wo gukuraho ubutegetsi mu Rwanda. Inyandiko z'urwego rw'ubutasi za Amerika CIA zagaragaje ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ya Perezida Felix Tshisekedi imaze igihe ifite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda yifashishije imitwe nka Mai Mai na FDLR nyuma yo kunanirwa gutsinsura umutwe wa M23. Guhera mu mpera z'icyumweru gishize hari inyandiko yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga bigaragara ko paji imwe yafotoye ikuwe muri raporo nini. Ni inyandiko y'ubutasi bwa Amerika aho urwo rupapuro rwafotoye ruriho isesengura CIA yakoze igendeye ku butasi bwa RDC ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba. Ibyanditse bishingiwe ku makuru y'ubutasi n'inama y'ubuyobozi ungirira ushinzwe ubutasi muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse ngo yatanze mu ntangiriro z'uyu mwaka by'uko abona ikibazo cya M23 cyarangira. CIA igaragaza ko uyu kandi asanzwe ari umwe mu barwanya cyane leta y'u Rwanda na M23, ndetse muri Mutarama uyu mwaka yatanze igitekerezo cyo kwifashisha inyeshyamba za Mai Mai n'izindi mu gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Ibi bitekerezo by'uwitwa Rirungi byaje hashize ukwezi Perezida Tshisekedi atanze ibitekerezo nk'ibi ubwo yahuraga n'urubyiruko mu Kuboza 2022. Tshisekedi yavuze ko muri gahunda afite harimo gufasha abanyarwanda gukuraho ubutegetsi bafite. RDC guhera muri 2022 yafatanyije na FDLR mu kugaba ibitero ku Rwanda byagiye biburizwamo, ndetse u Rwanda ruherutse kugaragaza ko hari n'ibindi byari byarateguwe kugabwa ubwo rwakiraga inama ihuza ibihugu bikoresha icyongereza CHOGM, ariko nabyo bikaburizwamo. CIA igaragaza ko inama Rirungi yatanze muri iyo nyandiko yo mu kwezi kwa kabiri yari uko ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC ziri muri Kongo zizirukanwa kuko ngo ari umufatanyabikorwa mu gushaka gucamo Kongo ibice, by'umwihariko biturutse ku ngabo za Kenya zitagira icyo zikora n'ibindi byatumye zitakarizwa icyizere muri RDC. Amakuru reka nyasoreza ngaha dusubire mu makuru y'ubutaha. Reka mbifurize ibihe byiza basaba gukora subscribe.